hafi buri kintu cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Akunje ngo cyo cy'impano we ubundi impano ni zahabu cyane buri wese impano ufata uba wifitiye umutungo kamere cyane gite wawe umutungo mu by'ubwenge ugasanga umuntu w'umuhanzi mana yanjye afite impano rwose uvuga ati uyu muntu mu bijyanye no gukina umupira afite impano kandi no kubyina pe umva ni umunyempano kujyanye n'ibintu byo kujyanye n'imideri umunyempano umunyaga ni urwenya pe ni umunyempano ubuntu byanye n'ubuyobozi ubona ukuntu ayobora ukuntu agenda n'impano ntagaravuga ngo ni ibintu ngo yize wenda ngo ibikina ibiki wapi ni impano ifite izo mpano zose zizwi rero usanga hari gahunda za leta zigeze kuvuga ngo ni gute twateza imbere abafite impano nk'izo ngizo abanyempano bakajya no mu bikorwa bitandukanye byo mu gihugu bakazenguruka igihugu bakazenguruka abanyempano abanyempano bashyira abateza imbere ngo kujyaga impano ikuresa ko hazara harimo abantu benshi bakora iyo mpano runaka cyane pe ni ibintu byiza pe ariko hari impano zimwe na zimwe zitsikamirwa usanga zititabwaho kandi abazikora nabo ari bake babigana cyane pe ugasanga hari impano y'impano yo gutongana ugasanga umuntu azi gutongana umva we afite no kurabigenza wakunda gukora kuza agahera hasi ku rukweto wenge nagushishura nagutotora afite ukuntu nyine we akabanza akagwana agasopa nk'uko yakure yakugenza ni nka warning ukuntu yakugenza akagutonga ari abantu batongana birazwi ubu ngabo ugasaba birazwi ngo runaka aratongana uriya ufite umwihariko uriya wamwiterereje uzambwira uvuyeyo ni ukuvuga ngo baramuzi ko baramuzi ko afite iyo mpano rwose kandi iyo mpano amusaba ifashwe akayizamura akama training cyangwa se amahugurwa ko yabikoresha neza n'amagambo azajya akoresha yajya no mu bavoka akajya guhamira abantu cyane akavuga ati ariko nkawe akavuga ati ayi sa miliyoni magana angahe niba yabana kubera ibasa y'utatiruye ibaze ko kubera miliyoni wenda miliyoni mirongo irindwi umuntu yamuhejeje yabana bingana kino ntara araburana mpaka ibaze icyo kintu afite n'amahugurwa noneho shameze noneho yarabihuguriwe ibaze pe hari nana ni impano zo kurira kurira umuntu akarira abo uvuga ati ngiye mpuku ko kivuga gutya gatoya ndewe nabo si byiza ko amera zira hano se biteza akavuga undi akarira rinari najisha gake rikabanza gacya neza ariko namera y'ibyishimo tuvuga naye hagaye byagahene ko nta wifuza ibi pe hari umuntu ushanga afite impano zitandukanye pe ugasanga afite impano yo koza ibyombo mu rugo pe ibyombo akabyoza afite impano ndayifite pe impano y'iki buriya koza amatasi ndi mubi amatasi nogeje rwose uyu tuyisubiza rwose mu yandi matasi yaba we cyane uwo muntu agiye mu mahoteli akomeye mu Rwanda ntabwo yakora akazi koko ntibaza bamwishyura kuko ati tushaka umuntu uzajya woza amatasi akaza akeye abakiriya bakayishimira kuko yaba akiriya agahita abona ibintu by'imikorere n'impano zo kumira imiti kuko ati wowe ufite impano ngiye ni impano yo kumira ibinini byo bwako bwose oya burangiye nibanda ku bya tifoyide ibyamariya se oya byamarariya kuko ngiye buriya niko nakuze ubundi n'abantu ndwaye n'abantarwaye buriya nakuze nibanda nyine kuri biriya binini bya tifoyide ndabimira kabisa ntibagarure si ngombwa gusomeza n'amazi cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose bikubitira icyarimwe mu kanwa dabari ugasanga nawe n'impano ye kuko ntawe kandi wabimurenganyiriza oya urabona ko ntazi kubikora neza ugasanga navuga ati ngiye gukoresha ku cyitwa impano yo guterwa inshinge nanjye ndi mu bipe inshinge ahantu hose hose yaba ariko amaboko ariko cyane cyane twebwe akenshi ngiye ku kibuno cyane iyo waba ukaze gute ntiwarusha diyodone aterwa inshinge ukabona nta n'ahantu hari ibipfuko nyamuza nyigira dushe nka karaba bakanshyiraho n'utubakanana n'utuzi dushyushye koko mpana yanjye diyodone we wapfa kuba bakimaze umubiri wose wakubise inshinge agahita yigenda yahuye ahita yigenda ngo ngo barakaza pe wese ni uko namwigereza ntabwo bamwigereza ntabwo namwegeza pe cyane hari izindi mpano zari zihariye mu cyaro ziryamye impano yo kuvuza induru pe kuvuza induru ni ukuvuga ngo hari induru nziza ariko ifite akamaro dufate urugero nko mu byaro hari igihe bajya kuvuga ngo zitwa ihene y'umuturage cyangwa inka arayibye icyo gihe bagomba kuvugiza induru bakamutanga nyine bamufate kuko usanga umujura afite imbaraga nyinshi yakurikaga agasiga nyiri ya nka zituye ariko yavugije induru abandi bose baramufasha bagatangatanga hakurya no hino mumufata arayitwaye akavuza induru aho ugasanga disi aho bayitwara adashoboye kuvuza iki induru bikaba ikibazo bikarangira bayimutwara ariko hari abantu bazi kuvuza induru muri karitsiye bose baba bazi pe urafashije pe habimana kuvuza induru agize amahirwe yo kwa karisa bayitwara se bavuga induru ako kanya yavugije induru kabiri bahita bayigarura ni ukuvuga ngo uyifitemo impano yo kuvuza induru avuze induru cyiza cyagera avangamo n'amabasi
avugiriza kuri ruhande avugiriza afite impano pe ntibivamo n'umuntu uramufashije bakamuzamura bakamukira wenda mu bigo bishinzwe umutekano atana nko mu bashinzwe irondo y'umwuga irondo ry'umwuga irondo ry'umwuga ryose muri buri karere hakabaye harimo abo bantu bake bake bavuze induru tugije imana tukababona tanye kubugegera aho ngaho ahita avuze induru bahita mutanga tanga wende ko kazi ke gusa we ayo kuvuza induru ati yijya mu bati byuko umuntu atwaye inkarara akahita avuze induru ako kanya ati bakahita bamuva batangiye none ushinzwe induru wo haruguru bagenda none bagahita bayifata yo nka bagahita bagira ute bayigarura bakahita bavuze induru nyine akajya ate akaza kuyifata pe bakajya muri kujya ngo bakore neza ariko basaba kujya muri cooperative nabo wenda yitwa wenda yitwa ngavuze induru wenda limited ari company ya company ya twa tuvuze nduru vuba na vuba kandi kugihe kandi kugihe kandi mu gihe kizewe mu gihe kizewe tuvuze nduru kugihe bakigitwara ikintu cyawe kandi bikagarukira kugihe nyacyo ukabibona pe n'izindi mpano nyinshi tutazi pe ariko kugira ngo umuntu atere imbere uriye ufite impano bisaba kujya discipline ukayigendamo neza kuko uramutse ushoboye udashobotse cyabyo byo nta kibazo waba uri umuntu ufite impano wabona wewe bitaragaragara cyane nta kibazo nimba uzaguma niyo mpano yawe gutyo tuzayiguma n'uko ariko ugira discipline ukanatinyuka ukitinyuka nawe ubwawe ukagaragaza impano yawe ibindi byose imana nibijyamo wenda nuko dufite niba byimwe nka dufite urwanda rudufasha kugaragaza impano zacu ariko ni impano ikabafasha ariko ababishinzwe se babyakunda bare neza impano zindi cyari impano nari mfite famiye yashatse kunshyigikira ariko nayo iza gucika intege impano yo gukomba umwuko ubugundeba njye nshobora gukomba umwuko mu minota mike cyane nterura nk'inkono bagahita bunkumbita nkahita nkukomba nkahita nkusiza mu byombo byogeje ntunamenye yuko n'akantu kajeho kuko nyamaze kuwukomba njyewe uwuje ahita ngereka ati ngo uhangara mu nkoko ari mu cyashya ko utakiwukoresha ntirawukoresha ariko ugakomba n'abandi hejuru bafata ku mboga njyewe nkomba dodo reka ikibirano umukotsi urakomeza gucya iyo uzabayemo hagati urawabyishe bisa ngo hari bafata njyewe nkumva hari abafata nkawukomba bose nkawutereka hariya ntabwo numbaza ngo impano yikurahe mbese ubundi mu by'ukuri nyine iyo mpano yawe yaturutse ndakubuze nawe ukabimbaza nyine njye bambwiye yuko nyine ngo papa ngo ajye agakera nyine nimba ari papa wa papa ubwo ni sogokuru wawe niwe numvesha ngo byabayeho rimwe na rimwe ariko nawe sinumva nyine uko bimeze nyine ngo yakombaga nyine ngo imyuko ngo y'abakoroni ngo bamujyana cifu nyine ngo w'abantu bari bari ariko nangiza muri sogonde natangiye kujya nkomba ya myuko minini barikisha ariko yikangwa nyine kuko niyo kwamaga iminota icumi kandi ayo nini kwama amasegonda 45 urumva dutora n'amasegonda 45 rero mama yarambwiye ngo we ngo mama we nyine mama wa mama we nyine ngo yakombaga amasafuriya ariko we ntabwo yari iby'umyuko pe rero ntumbwire ngo byaje gute pe rero impano rwose impano yose rwose ukuntu wenda bazabimfasha pe hari n'impano we utagaragaza yego cyane ariko biriya niba bishoboka ku mpano twavuze haruguru pe izo mpano zose twavuze wari yande muyihorere wenda pe ariko izindi zo rwose zitirwe pe zitezwe imbere cyane kugira ngo banyazi bagirire iki akamaro kandi bakagira n'iki igihugu bitari ibyo ibi rwose bigomba guhinduka rwose bigomba guhinduka